Indaya ka nawe rwose, muri iyi minsi urimo uransetsa cyane kabisa. Gusa ngusetsa iki mwana? Ubu noneho ubu noneho narumvishe ngo wari wishe Mfizi. Iyi Mfizi burangiye naramwihanangirije. Namubwiye yuko ninongera kumusanga kuri uriya mukobwa nzamuvuna kandi kaguru ngiye nkagakuraho burundu. Nta nubwo ari ugukavuna, ni ukugakata agahita afata imbago. Harya uwo mukobwa uvuga si Kamariza Jackie, kimwe kibyibushye cy'igikara? Uriya mubebe mwiza nyine. Ah, Yewe, pa, pa, pa. Uriya w'igitomati nyine mwabona. Ah, shawe. Urabona koko n'aka gataye kanjye, urabona uriya mukobwa atari nge tuberanye ko? Yewe, ni nka bya bindi ngo umuswa wigerereje ibuye nta kundi. Ariko se shahu? Ariko sha, ari njye namwe, boss ninde? Niwe boss. Boss nde? Rugagi. Mwigeze mukora mucaka? Oya. Buri wese akore imyitozo aho ahagaze. Mugire vuba vuba se, murahagarara mbabwiye se, nimugire vuba vuba, mwikora nk'abantu batigeze barya, nta kintu mugeze mubona. Ngo iki? Udushyimbo tugira umunyu. Yeshu, udushyimbo tutagira umunyu. Ah, mushyiremo imbaraga, s'il vous plaît. Niko sha, muhagarara. Umukobwa bita Ivona muramuzi? Mwiza mwiza cyane. Hano hepfo? Uberanye nanjye mbese. Eba nawe ikizungereze kabisa, mwiza, ndamuzi njyewe. Niwe turimo gushaka, sibyo? Ndashaka ko azaba umugore wanjye. Niyo mpamvu mbasabye, niyo mpamvu nabakoresheje pompaje kugira ngo mugire imbaraga, sibyo? Ngo umuswa ngo wegerereje iwe. Oya, turacyaganira. Ariko mwana, kuki musuzugura abantu mwana? Si ugusuzugura, ni Njye ukwiganira. urabona ndi umuswa njyewe? Ahubwo akandi kantu nako numvishije kansekeje: Mfizi uramubwiye ngo azaramuka yongeye Muri ako kantu ka kaguru uzahita ukamena. Ndakubwiye, ntabwo ari ukukamena Uzakavuna. gusa, nta nubwo ruba ngo nzamuturutse igufa, njye nzagakata burundu afate imbago ajye siyashika nk'abantu, njye nzagakuraho ajye siyashika. None se? Ariko mwana, ako kantu uba ucanzemo ngo umuswa ngo wigereje iwe. Umva ikindi Mwana, nibaza. ibyo bintu ntabwo None aba ari sawa. Ko nawe nzi ko nta kaguru ugira, ako ufite ari kamwe, ako kaguru ka Mfizi uzakavuna uhagaze ku ki? Ariko Kigufuri, ntukamenyere mwana, uzi ko buriya nawe nanakugonga mwana. Wowe urandeba ngo nuko ndi gato gato nanutse, wowe uzi ngo wavamo wowe Kigufuri wowe? Oya. Umuntu unyura hano tumukubita uwakajwinga, tumufata aduhereza, sibyo? Kugira ngo nzabone amafaranga yo kuzakwa nde? Ivona. Kandi n'ejo kandi urabona Ivona ni umukobwa mwiza cyane w'ikizubazuba, asa nka biki. Niyo mpamvu rero inkwano izaba igoranye, ni amafaranga menshi cyane. Niyo mpamvu umuntu wa mbere atambuka mumufata wa kajwinga, mukubita ishyi, nanjye nkubita ikiboko, sibyo? Kubona amafaranga tukayabona yo gukwa Ivona, byangombwa tugasagura n'iki n'akantu ko kwihemba, sibyo? Yego boss. Sawa rero, ubwo akazi kagomba gutangira aka kanya. Watangiye ubwa mbere ngo ndi umuswa, ubwa kabiri ngo nzamuvuna akaguru ngo None ngo se mpagaze njya nkwita inzovu? Umva nkubwire Koko njya mwana. nkwita inzovu? Umva nkubwire, ibyo bintu byo kumenyera mwana, uzi ko ubwo bwanwa ngiye nabukuzaho icupa mwana. Oya rwose. Umva, burangiye ndakara Oya, nabi. turimo turaganira. Ngo ufite agatuza kanini, ngo ufite agatuza kanini, uzi ko nagashotamo imigeri kano kanya Oya, ngewe. turimo turaganira. Kigufuri, ntukamenye. Turimo Kigufuri, turaganira. ntukamenye. Wowe wirakaza. Wowe uratangira unokinga ngo umuswa, ngo wamagaze kuki? Urabona agasuzuguro ufite wowe mwana? Meze bite se gutakiboneka? Insengero zaraguheranye pe. Tumaze iminsi dufite ivugabutumwa nyine impande n'impande, bituma umuntu ataboneka, ariko muri iyi minsi ubu ndahari. Hey, nzakora nshoboye nibura ngere mu rugo Ni ukuri tunaganire. kw'Imana, ni karibu. Okay. Ubu nanjye nyuze ahangaha, hari umuntu ngiye kureba hariya hirya. Unyuze aha? Eh. Rero reka nkubwire. Aha. Nimba unyura muri iyi nzira, Aha. inama nkugiriye, uyu mudugudu wibasiwe n'ibisambo. Hari igisambo noneho cyateye bita Rugaki, kiri hirya kuri iyi nzira, dore ahangaha. Nyamuneka, dore nanjye ngombye guhindura inzira kugira ngo Reka, reka, biriya se byantwara iki? Ngombye guhindura inzira Nta ba pasiteri. kuko urara mu kuciya barakuzengereza. Ariko pasiteri, ntukantere ubwoba. Yabaye. Ya? Ntabwo ari ubwoba. Rugagi se, Urabizi sinakubeshya. Rugagikira. Nta n'ibikabyo. Rugagi yashobora umugabo nkanjye? None se ubwo nciye mu bihuru, iyo uzi ubwenge Imana irakureka. Ndakubwiza ukuri, hano hari ibisambo. Uzi ukuntu uri imigina hariya? Reka ngende, ntera ubwoba. Uramenye, shaka indi Reka, bariya nzira. ntibabwo bantera ubwoba rwose. Washatse indi nzira? Eh? Washatse Ntabwo. indi nzira? Pasiteri, reka ubwo, reka ngende. Ah, iyo ubuze ubwenge Imana irakureka. Uba wagera imbere ya Kamariza aho uri kurata urwo rudago. We ntacyo, ubwo nanjye nzagenda ncumbagira. Ariko Ko nawe aricyo ugenda se witwaje? Umva nkubwire, Kigufuri, uzi ko umaze no kumenyera mwana, ubu Oya, uzagenda oya. ucumbagira. Eh, Ikigufuri umaze kumenyera. Oya, tuba tuganira. Kandi buriya ngewe nakurya akantu, buriya nagusiga hano ngewe. Oya, tuba tuganira. Uzi ko nakuvunagura ngewe nkagusiga hano ngewe nkanacoma? Tuganira yaka. Tuganire, ngewe uri kugenda umenyera mwana. Rwose. Kandi ako gasuzuguro kawe mwana, Kigufuri. Oya. Kandi ubundi igihugu kidakubise, umva mwana nkubwire, buriya ngewe ntanagukora mu gatuza mwana. Tuganira. Tuganira ibiki ku buryo uba ushaka Oya, kumenyera tuba umuntu tuganira, wawe? umusaza. Wese uba ushaka kumenyera, ngewe ndi mugenzi wawe mwana. Ariko tuza dukomeze Uzi ko buriya tuganire. nagukozamo imigeri mwana? Uhagaze ku ki se? Uyu muntu ureshya gutya se utu ndamenya tuvugana iki koko? Ariko aya mwihora araca bugufi, arareshya nkanjye. Amaherezo nimumuzane. Ariko umugabo nk'uyu nguyu Mwege muvugane. Ndavugana n'umugabo ureshya utya koko? Ureshya gutya. None? Uraca bugufi, uraca bugufi, ndeshye nawe. Reka da. Nimumwicaza aho ngaho. Icara kubera iki? Icara. Ibikoze ibi ni ibyo ufite. Ariko nicara. Ubu ntitureshya noneho? Murebe ko niyo mbwa yararije afite, murebe mu musatsi mwe Reka. twese muyikoremo. Yatange vuba vuba. Ntabwo ni isaha bose. Ah, nawe mpereza, oya. Maze ndebe. Hereza. Maze guturya. Yaba ari, ariko ubwo nabarya. Mbabarira, ariko mbabarira, isaha yanjye, reka isaha yanjye, reka isaha yanjye, wintwarire isaha. Ivanemo. Nta kindi se? Sakasaka hose, abasaza bakunda no kubika no mu masogisi, nayo bakoreho. Nta kindi agifite fandi. Izi nkweto zose bazimukuramo zitazitwara. Oya. Yamwihorera n'umusaza. Mureke, mureke. Kagakora uko agenda. Mwampaye ibintu byanjye koko? Mwampaye ibintu byanjye? Aracyari no gusakuza se? Tumukome n'ishati. Ya mafaranga mbonye, zana turebe byose bimwe wayagabanyije cyane. Oya. Reba nawe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, umuvanyemo 12,000. Nibyo, ugiye isaha imwe ihenze. Ese aya mafaranga niyo nza kwa wa mukobwa? Umva nkubwire mani, Kigufuri, buriya njyewe uzi ko nagukozemo imigeri mwana? Ihangane. Kandi njyewe usigaye umenyera mwana, waraye buriya njye Ariko kuki tuganira? nava hano nkugonze, waraye. Kuki tuganira bikarangira urakaye? Ako si kuganira, ni ukumenyera njyewe mwana. Ntabwo. Kumenyera njye. Tuba dusubiramo inkuru zabaye. Inkuru zabaye, njyewe ukamenyera ndi ceinture noire, njyewe ceinture noire deuxième dan, njyewe uramenyera njyewe. Rwose. Uzi ko nakurya tucyaho gatuza, njyewe ugatuza nka Oya, kamena njyewe. ndabizi, nihanganira. Umva mwana Kigufuri, Ihangane. njye nukomeza kujya umenyera gutya, waraye hacamo njye nzakugonga, waraye. Ihangane. Ndavuga ngo uri bonsa, ngo ufite agatuza. Oya, nanjye. Waraye njye nzakumena agatuza buriya, ngukubisamo tukimwaga. Reka ndagutinya. Nahita nkabomora njyewe. Ndagutinya rwose. Utazongera n'undi munsi Oya, mwana, ihangane. utazongera waraye. Ihangane rwose. Ndakubabariye waraye, ndakubabariye, niwongere Oya, ntabwo niwongere bizongera. kumenyera njyewe Ntabwo bizongera. nzagukubitira no mu kabari kandi uzasubira mu Oya, kabari. ntabwo bizongera. Uzongere peti yawe. Eh. Ndakurya rwose. Ariko se bavuga ngo ntawe uca umugani ku manywa. Sha ndakuriye tu. Ngo ntawe urya avoka n'ubushera. Barushya nzi kizaba nzamuti. Iryoshye ute? Ubushera. Gu. Ari neza yuko aha. Ndakurya. Ibiryo nibaho. Aba bandi bagarika imidigi hariya baberwa bahunjagura za barusha. Nanjye ndashaka kugira inda nk'iyabo. Bigonze ntaranayimara. Ndakurya. Wabona baragica imidege. Ibyo ni ibiki uri kurya ra? Ubushera na voka. Yampaye babirya gute se? Imboga ni izihe, uburisho ni ubuhe? Aha, igifu kiritoranyiriza. Yampaye. Gira utahubwo urashaka kugera ku ki? Nanjye byanteye amatsiko. Ubundi se urashaka kugera ku ki mu by'ukuri? Urashaka kugera ku ki? Umudigi nk'uwo. Cyangwa amafaranga bwe nataha amafaranga ari umugore wanjye. Nta n'umuzamu mbese agira, nta muzamu, nta kindi abona, nta n'inkoko, nta ki, ibisafuriya biri hanze. Pasiteri! Karame, karame. Pasiteri, pasiteri, karame, karame, urayamba. Ntabwo ubona, ntabwo uzi ko naje. Kingura basi, nta muzamu ugira. Kingura. Ngaho karibu, ngaho karibu, ntiyakinze, injira. Uyu ntabwo ari umuryango, pasiteri, wagira ngo ni umuryango wa gereza. Ni karibu, karibu. Mwari muri ahari? Yesu ashimwe cyane. Uzi ko wagira ngo ni agatebe wari uzi ko utebe utabasisize. Yewe, yego. Nyagasani ashimwe. Ashimwe cyane. Nuko rero ubu ngubu uba wibereye aha ngaha, urya ibitabo rwose. Ubona se? Wirira impapuro. Ubuse ibi ngibi bizakugeza kure? Ibi birakaze cyane, ibi bimfasha kubaho mu munezero ndetse umunezero udashira, bimfasha kubaho neza, ngategura kugira ngo nsangize n'abandi. Usangize ibiki? Ijambo. Ubuze harega kajyanye ni imitwe, ugafata ijambo nk'ubu ukaba ijambo nka rirya. Cyane, kandi ugakomera. Gakomera. Umuntu ko ushobora kurya ibijumba, imyumbati, ibishyimbo gakomera, ijambo ni ibyo nibyo. Ijambo se bariteka mu mavuta? Umuntu akwiriye kurya iby'umubiri, ibitunga umubiri kugira ngo ugire imbaraga z'umubiri, agakina n'ibitunze ubugingo bimufasha kubaho buri munsi kandi ari mu munezero. Kurya imbaraga z'umubiri nko kurya brochette. Ibyo ni iby'umubiri twavuze. Ukarya brochette y'umwijima, hanyuma na brochette ubu ugiye kumbwira ngo hariho na brochette y'umutima, ariko nayo nayibaho. Ubuze nayo ugasanga utumbye utya utarya, ariko ngo urarya ijambo. Nyine ndarya, kandi kanya nkarya iby'umwuka. Iyi ni imitwe, urya ijambo ungana utyo. Buriya n'umunezero. Ni amayeri y'abapasiteri. Iki ni icya 10 ukubaka n'inzu imeze irya rero ngo ku ijambo ukarya ijambo ukubaka inzu imeze irya. Cyane. Uzarya amajambo, njyewe nzabona niba amajambo muyakaraga amavuta cyangwa mukashyiramo ibitunguru uzirira. Ariko se hari ikintu cyari kinzanye hano, ikintu gikomeye cyane. Maze iminsi rwose umugore yaranyibye, ariko hano nta cyayi mugira. N'icyayi kirahari. Ese wakizanye? Kirahari rwose, ahubwo reka tukuzimanire. Rwose banza n'icyayi nkubwire agahinda afite, ariko barakambwiye ntuhakane. Uretse tubanza twiyakire, tubijyamo nyuma. Sawa, urakoze rwose. Munyagikari, nyamuneka nyakirira abashyitsi. Urabona ufite n'uruhungu rumeze nk'ikiragi, ruraza ntirusuhuza abantu, nirwaye mpori. Niyo umuntu noneho muvanye bose. Umuntu umva unemba. Uyu ni umushyitsi w'imena rwose. Ntabwo afite ubukristo kabisa, ntabwo ameze nkawe, nta n'ijambo rimurimo, ntabwo yariye nta Abaho we. Rekera aho ngaho, ntawuzuza. Geza aho ngaho. Geza aho ngaho, ugiye dufite amagambo. Tereka aho, turiyongerera. Kitereka hano, shyira hano. Murafite inzara. Inzara. Inzara se ndakubwira, ariko banza ari bungaburire uyu mwana, arabimenye, bazi ko mfite inzara, umugore yankozeho. Uyu mwana azi ubwenge, azi kureba abantu bakuru. Ngaho reka dushimire Imana. Uretse dushimire Imana, uretse. Gushimira Imana. Yego. Mwami Yesu, turagushimiye kuri iki cyo Shyira ugirira hano aha ngaha. Amen. Icyayi kimeze nk'ikirimo umunyu kabisa, kiraryoshye. Kiraryoshye. Hano ni Ubwo rero muri dukomeze ijambo. Nuko umugore aranyura, hanyuma ibintu byose mu nzu arabyeza. Ambwira ko yaje kwa pasiteri hano bugufi aha ngaha, ku muryango w'icyatsi kibisi, ku mugabo munini usa, ariko yarambwiye ati uzitonde neza, ni umuntu w'umupasiteri w'igikara uvuga neza kandi ntabwo uvuga neza. Uzi ibikara bituye nuko Karibu. bingana. Sha, karibu, banza urye, banza urye ntacyo, karibu. Tuzonga witeretse aho ngaho. Ugiye gatoya turongera twihe nta kibazo. Nuko noneho Kurya gake gake. Ntacyo ndi. Uyu muntu rwose arashonje bya hatari. Wabimenye mwana. Urumva se ugiye turi arambwira ati ni bugufi hano ni kwa pasiteri. Heri. Aha, si wowe Heri? Njyewe. Banza urye utuze ukomeze mubwire. Banza urye. Iri ni ryo jambo rikiri. Ibi ni ibitunga umubiri rero. Ibi bikaba ibitunga ubugingo. Kabisa. Aya ni amagi gato. Ari yenyewe. Umva rero. Birangiye rero. Arambwira ngo kandi ni wowe. Ni njyewe. Ambwira ko atwaye umugore wanjye. Ambwira aho ari. Mu izina ry'Imana Yesu nk'uko ukora uri umukozi w'Imana ukambwira aho ari. Urumva? Utamunyereka ibikurikira ni iby'Imana. Ngo bakubwiye ko yagiye kwa. Ngo rero mubwire ntundatire ibyayi ngo biraryoshye nangwa amagi ukambwira umugore kuko umugore araryoshye kurusha amagi kurusha n'icyayi. Hanyuma komeza utangire umbwire rero. Kose bakubwiye ko yagiye iwanjye. Iki? Bakubwiye ko yagiye iwanjye. None ntabwo ari. Kwa Heri ni hano. Yego. Bambwira n'ikimenyimenyi bambwira ko yaje hano byari mu gitondo muraza mu cyumba cyawe. Niyo makuru dufite. Ntabwo ari byo. Nta makuru y'abantu. Ntabwo ari byo. Ngo arara mu cyumba cyawe uramuhuma. Ureke ibyo uzana hano bigi nta gaciro bihaye. Ntawe uhari. Ntabwo yigeze aza hano. None reka mubwire. Ninduzane urupapuro hariya dukore amasezerano y'uko ngenda azagaruka. Azagaruka mu rugo rwawe. Uzagaruka ariko ntuzagaruka kubaza ibyo utampaye. Iki? Uzagaruka ko dukunda abashyitsi. Uzagaruka kubaza. None urankunda ukunde n'umugore wanjye. Urampa umugore wanjye none. Ikimenyimenyi. Ndakubwiye ibi ngibi ntabwo bishobora kurara hano. Uri kurya neza ko uri umugore. Sana wa mugabo. None n'ibyayi ndabimenya. None siko bijyanye. Uzamuzana ndabizi, bizana ibiti. Ndakubwiye uzamuzana. Ntawe uhari. Uzamuzana wumva utabona. Ntawe uhari. Ntawe uhari. Ntabwo uri kwiryamanira nawe waje kuri pasiteri.